Kugira ngo mbe uwo ndi ubu Nari ngubu. nabyibagiwe yuko wakoze n'akazi ko gukoropa muri toilette. Toilette na hehe hose, chérie, mbaga. Nari nabyibagiwe. Uzaze Harya ari wakoropye iwanjye harya uharebe nta wakoropye muri n'urwaho toilette za nahawe. Nyabugogo. Wewe wirirwa utegesha uwo muhungu wawe ngo mumereze, ngo yarwaye, mumereze, ukamuriraho. Ngenda haguruka nkajya muri atelier, nkafata icyarahani cyanjye nkakora. Uri kumva Wazadoze neza? n'ayo menyo se? Nkafata icyarahani cyanjye nkakora. Amenyo yanjye ntabwo najya Wazadoze n'ayo kuyangiza. menyo? Amenyo nkakubwira gute? Ubwo ngubwo amenyo yanjye abaye makeya, ko ari imbaraga zanjye ziherereye, ubwo nakubwira nti Amenyo mirongo nawe itanu uburozi n'icyenda bwanjye uzayagabanya abe mirongo itatu burarengana. n'abiri. Uburozi bwanjye ntabwo nabuha wowe, nshuti yanjye. Nzareba abandi bantu bazima mburogesha. Uwo n'uwakuroze nta kintu yafasheho, n'ubundi bagutanzemo igitambo. None se ubundi None ubwo ngubwo urashaka gahunda gupfa zimeze kangahe? gashumba. Wapfuye Nari uhagaze. nabyibagiwe yuko wakoropye Wapfuye muri uhagaze. toilette. Hari umuntu muzima Hanyuma ubonye gukoropa muri toilette bidahagije, w'umubyeyi. wishimye inkuru Hari y'iki? umuntu muzima w'umudamu w'umubyeyi wabonye uza kwirongoza ibiti, akanabivuga ngo narongo Uri nirongoje igitutsi. ibiti hano ku cya Uri igitutsi kuri famille yawe, urumva? Yewe, uzabaze, nta n'umuntu tujya tunumvikana. Ngende inyakamwe ubyongereho. Uri kunyumva neza? Ntukajye uza Harya nta kunyuriraho n'umwe rero. mwumvikana? Nta n'umwe, nta n'umwe, nta n'uwo Harya nzumvikana nta nawe. n'umwe ugukunda, nta n'umwe Zaba ugukunda. gutya. Ngeze nkeneye urukundo rw'abantu, nkeneye urukundo rwanjye ku giti cyanjye n'Imana yanjye. Urumva neza? Niyo mpamvu aba bose bagenda bakaziba, warangiza ukaza kuntarika kabi hano, uzakantarika imbere Uri umwiyahuzi rero, uri umwiyahuzi rero. Urumva? Uri umwiyahuzi. Njyewe Nta ntabwo ndi n'umubyeyi ugira umwiyahuzi. ugukunda. Niyahura Nta n'umubyeyi ugira niziringa ugukunda. ku wanzanye, niziringa ku wanzanye, niziringa ku Rwiziringa. wanzanye. Uzacunge ko hari umuntu ngiye hano njya nataka. Uzacunge ko hari umuntu njya nataka. Uri Rwiziringa. Uzabaze. Ahubwo wowe niba udashaka ko turangiza umupira, njyewe ndi ready rwose. N'ubu ngubu nagiye, ubu ngubu ndicaye meze neza, nta kibazo na kimwe. Wigeze wumva nsarara? Mfite Njye mfite nasaraye. ububasha bwo kuvuga amasaha 72 ntacecetse. Ego. Urumva Njye neza? nasaraye. E, wasa ahubwo ni ako se aho utasarara ni he? Aho utasarara ni he? Ntukajye wikinisha, chérie. Kwikinisha bica Oya, imiyobo. erega Kandi reka gushaka nkubwire ngo agacu. kujya Njyewe ntukajya ntabwo nshaka kurisha wikinisha. inyungu y'uki, uri kumva? Umva, njyewe rero Mu buraya nta kintu nzaburishije cyiza kibamo. ibintu byose nzabikora. Mu buraya Urumva? haranduye, Igipipi ni umuvumo. nzagitanga, ibintu byose, ibishoboka byose nzabikora kugira ngo mbeho. Nubabara uzajya nakubwiye ngo ninza kugutira umushino wawe uzawunyime. Uragicuruza, uragicuruza. Ninkubwira ngo niza umushino wawe nkujyane uwanjye uwumagaye cyangwa wagize icyo Ubundi se uzawunyime. buriya Njyewe jya warakuniye undeka cyangwa nkujyane. urarangaye? Urumva? Warakuniye Umva. cyangwa urarangaye? Njyewe nawe ubwa naho ngaho uri nayikurika hagera, chérie. Ntabwo ngenda ikimara nkawe, ntabwo nasamye Imishino nkawe. Ubwo ufite imijabamabyi rero. Nimba wayikurura ikagera hano, ufite imijabamabyi. Umva, njyewe ntabwo rega nasamye nkawe, nicyo cyiza cyanjye njyewe. Ufite amenyo menshi, 59. Erega nakubwiye ngo Imana ntabwo yari bunyime byose. Ntabwo nari bubure akabuno no gutera neza nk'abandi bakobwa, ugira inzobe nka nk'iriya ya ba Keza, ngo nidangize mbure n'amenyo. Si ubwo ibiri Imana yabikora? Umufitiye ishyari. Never. Of course, why not? Yewe. Why Ibaze not? Ariko ngo umugabo we Nanjye ngo nsa nkawe nakwishima. ngo ni role model wawe. Ni role model wanjye kubera ko akora igitayeri, nkaba umutayeri. None se ubwo urumva hataba role model wanjye ni hehe ko? Ariko uremera ko uriya mudamu wamusagariye ko ni imfura? Nawe niwe We wamborotse. Congress, reka guhungira kuri gumi wawe kahambi. Ngo Niko niko cyabaye, cyabaye bamborotse muri gihora Congress. kibwerabwera cyane. Hano baramborotse. Ndakubwiye reka Iyi konti ndimo ni fake, iyi original barayiborotse. Ndaza kuyiborokora. Ubwo ngubwo ni wasanga ari nanjye wanakuborotse ibi bintu Oya. byo kuboroka Ni muri neza, ni bubiri. Pasiteri Akimu wamborotse. Okay, ndaza kukuborokora kugumana rangizanya n'uyu ariko ko doda. Ariko God, ubu nubonye ko nakijijwe. Wakijijwe iki se? Wakijijwe iki kuri kimara aho ngaho kubera kwikinisha? Ubwonko bwarayenze. Mama Wakijijwe iki yangu. koko? Cyangwa bwarayenze? Kazi mutapinge, Noneho rero mutapinge. ubutaha buzajya buyengera rimwe, uzashiduka n'izina ryawe utaryibuka. Aho kugira ngo ndahe Ikibi cyo mbundabunda mu kwikinisha. tubari, ndare aho bwije, urumva? Nzabundabunda nkijyane kuko ntabwo kiyenga cyo, nta kibazo gifite, urumva? Ariko ntabwo ngenza nzajya kwijombagura Ni miniti never. ukuvuga ngo uri Biriya plastique bintu mirongo rega industry. wowe uraryoherwa, Uri ukumva plastique ngo mirongo industry. birahagije, ukumva ngo Icyangwa ni birahagije. plastique mirongo Biriya industry. bintu bitera ikibazo, imyunyungugu Oya, yawe ubwo ngubwo mbwira, icyawe ni ntayikirimo. plastique mirongo Ubwo industry. icyawe ntiwamenya hoteli, ntiwamenya ngo bigenda gute, nta gasukari, nta ki nacyo byacyo byaragishobeye. Ariko Gihora se abantu kibaza bose ati ubatuka ko babishye we? Ubundi ubu ngubu Abantu bose nyiracyo batuka ko babishye. Ubu nacyo gihora kibaza ati: "Uyu muntu mbereyemo hagati, ubundi ubu ngubu mumariye iki? Mumariye iki kahora nshombagurizwamo ibiti?" Rero ntabwo ziriya ari rimwe uzacyumiraho kiriya giti. Niko abantu None wowe bikinisha urazira iki? bagenda. Urazira iki? Uzagarama Kurishimye nkuru rimwe y'uki? ubyuke wapfuye, twumve ngo tugiye kugushyingura kubera Kurishimye nkuru kwijombaguramo y'uki? ibiti. Wowe urazira iki? Urumva, ngewe nzira ko ndi umushumba, banyise nabi, banyise gashumba. Izina niryo Usiko muntu, niryo nakwanga rinyangaje. kuvuga nabi koko. Niryo rinyangaje gutyo, niryo ritumye urwanga ruza, nta kintu ndi Uragapfa nabi gufataho. rwose pe. Uragapfa nabi ari wowe, urakajya mu kaburi ntugaruke nyagukunywa. Uragapfa uri umurozi. Umva rero, hama hamwe, hama Urakabura hamwe. ijuru. Uwanyise nabi niwe wankoze, chérie. Hama hamwe nkuhagame, nkuhagame uko nkubwiye ugenda uboroga, uko nkubwiye ugenda Oya, uboroga. Baragiye wifatira amatwi bariya bana bo mu mbyeyi ba Jessica, bariya banyweye igikoma cy'amata. Ngewe nakuze nabi, no kurya rimwe ku munsi ari ikibazo. Urumva rero, ntabwo waza kuntarika akabi kawe imbere ngo nkwihorere, chérie. Ibyo bintu ntabwo bishoboka, ntabwo bibaho, ntabwo bibaho, ntabwo nabikwemerera. Kandi ngewe hano iyo nta muntu wanshotoye, mba ndi mu mahoro yanjye. Ibyo ngibyo abantu bose barabizi. Rero mbabarira rwose, umfashe hasi, ngufashe None se- hasi. Hari n'igihe unamvuga nkakwihorera, kubera ko nasanze n'ubundi uri kimara nyuma yo kugutangamo Nimugoroba ibitambo, naraye ubwonko bwawe ngusengera bwarahenze. isengesho ngo ukuboko kw'Imana kukugereho. Yo. Birashoboka ko kwakugezeho rero. Umva nkubwire rero, ubu se kwakugezeho kurenza wowe wasaraye we? Ubu se urumva ngewe nabwana? Urumva ngewe Wowe nasaraye gabanya igihe ibirozi navugiye? nibonera icyo kurya n'icyo kunywa, urumva? Ibirozi niwe wari kubyitera. Kura buriya tubatuba bwawe bwo kwirirwa wikinisha hari, urebe ko umugisha wawe utaza mu nzu. Njye ntabwo nshaka Ubwo gusambana. ni wowe Rega uri urumva, kuroga, nabona ni wowe uri umuntu nkawe ari kuroga inzu kwishimya yawe. nkuru y'uki, N'abariya nabona bakozi urishimye nkuru b'Imana y'uki koko bagende nkishima. bakugire inama, nibwo buri Oya. gutuma umugisha utinjira. Ntibishoboka. Nibwo Urumva, wowe butuma urishimye umugisha nkuru wawe utinjira, urumva? Urishimye nkuru Nawe y'uki ubundi gashu? Njyewe ngomba kwicara ku cyarahani cyanjye nkakidodesha, bébé. Ariko se mbwira, ni wakuvuye muri toilette gute mu kuzikoropa? Umva, naje kuzamuka gahoro gahoro, nshuti yanjye, gahoro gahoro ngera imbere yawe. Ni za Ahangaha. Nyabugogo cyangwa n'izo mu mujyi? Ni izo mu mujyi hariya. Rega downtown, uzagenda ubabaza amateka yanjye. Namaraga gukoropa ntihagire umushoferi n'umwe winjira, ndi Ubwo umukene abakarani nyakujya. bose ntibakurongoraga? Wamubwira tumva baburetse gatoya, chérie. Kiriya gihe ntabwo wajya gukoropa muri toilette ufite umuntu ukurongora. Kiriya gihe ntabwo nari mfite. Ubu rero bwo noneho mfite amafaranga. Ufite batayo. Mfite. Ushyiramo abagenzi. Imana yo mu ijuru yandengeye ikankura muri ubwo buzima bubi Kugira ngo nawe ngume indege igusaba. ngomba kwishyura Imana yo mu nkagenda. ijuru Urumva, yamfashe narababwiye ikandengera ngo ikankura muri ubwo muzazane buzima bubi. CV zanyu. Igutabare. Muzazane. Ariko ukuboko Muzazane kw'Imana ahashize kukugereho. hanyu tuharebe, ariko muzazane ahashize hanyu tuharebe. Twebwe hacu Ahashize se? harazwi i Kigali. Sinahavuze. Si ukwirirwa utaritse utunuze hariya mbere kitari imyoza, ujya kwikinisha hariya muri Kenya hariya. Ariko se wajya umbwira? Oya. Ubu ugiye gutuma mvuga ibintu byose nk'uko uriya Oya, mugore yatumye oya, mvuga uko wabivuga ahantu uko ariko twahuriye kose kandi nta kibazo nawe mfite, urumva? Ariko gashu, reka nkubwire, abana bacu bariganye, uri kumva? Unsimbuke, unsimbuke. Baranakundana. Unsimbuke, ibyo se Dukeneye ibyo se ni kwiyunga, ibi bintu ibiki? Ibyo se ni tukabivamo. ibiki? Ibyo se by'abana Kubera ni ko ibiki? sibyo, urumva ufite ikibazo gikomeye n'ihungabana, kuko nta muntu Njye Bashumba, nta hungabana mfite, ni wowe ufite ikibazo. Njye se Bashumba, wumva nikinishije? Congress aragusaba kwiyunga. Mutega amatwi mwumve, mwiyunge nkuko ari kubigusaba. Njyewe nta kibazo mfitanye nawe, namfashe hasi. Rega njye nta bibazo njya ngirana n'abantu. Iyo umfashije hasi, Ahantu hose ngufasha naba hasi. narakubangamiye, mbabarira, ngusabye imbabazi. Uri umugore mugenzi wanjye, umwana wawe yiganye n'uwanjye. Narakijijwe, nakiriye agakiza. Irayamanitse. Hari ahantu Ntabwo Imana mbona yankuye, twakaye. hari n'aho yangejeje. Nkimara kumenya yuko nawe atari wowe, ndakubabariye, nawe mbabarira. Nanjye atari njyewe se gute? Wumvisha hari umudayimoni uri kumvugiramo atari njyewe ku giti Oya, cyawe? urumva, nimba warakoropye muri toilette, warangiza n'igitayeri ukabona ntikikunda, ukarisha nk'uruyuki. Oya, cyo kirakunda, chérie, ariko wazahageze, wazabajije biriya None se bimara ubu byenzi urabona byawe navamo ko bihora umukiriya mwiza gacu? bihatambuka. Twakiyunze rega, nabavamo umukiriya mwiza. Reka, nta mukiriya nkawe nkeneye. Wese ufite amafaranga, niba inzara yatejemo, ubwo urumva ufite amafaranga. Yatejemo Yandi kubera ndi amafaranga. gusenga. Ah, reka wibeshyera gusenga, ureka kwikinisha imigisha yinjire, chou. Oya, gasho, Kajya ibyo mugira byaha byari inama. ibyahashize, narihanye. Buriya gukura Kandi rega reka nkubwire, hari igihe iyo umuntu ukura yanze icyaha ugakuza. cy'ubusambanyi anakigendera kure. Baburetse nkubwire, inshuti yanjye, hari igihe ukura ugakuza indeshyo Ngaho gusa. Gashu, Reka, nubwo Gashu, ndi kagufi, Oya, Gashumba, njyewe we, nguciye ntabyibushye. bugufi, Reka ngaho mbabarira. nkugire inama. Ngaho mbabarira, Gashumba. Uzareke biriya bintu byose. Ubundi nk'ubu ngubu niwe Oya, waruzanye, ibindi bintu uri usanze kuzanamo ni byihorere. kwisobanurira ibintu byarangiye. Ureke tubabarirane. Ahaha, reka nisoreze Mbabarira akazi, Gashu, mbareke mama. aho nakubangamiye nkakwitambika, mbabarira, sinzongera. Ngaho nawe sibyo? Uzongere Mbabarira. wumve ko nkuvugaho. Reka njye mba nanakwihoreye, si wese waje Birangirira ugasaba kano. ahangaha, ureke rwose abarwana barwane, hanyuma ureke Uwiteka ashyirwe hejuru. Congress. Ubundi azahora hejuru. Congress, usabye imbabazi. None gashu, ko umaze kuvuga ko ubayeho neza, nkaba ndi guhura n'ikibazo cy'inzara muri iyi minsi? Umva, niyo Warebye waba uri ukuntu ngenzi. Niyo waba uri gusamba yanjye ntiwayabona, shakira ahandi. Sumbabariye, sumbabariye gashu. Shakira ahandi sha, mujye munkura ahubwo buryarya Uzi ko bwawe. inzara imereye nabi. Wamaze wese wagiye ugakoropa toilette, ko natwe yaturiye tukajya gukoropa. Ikibazo cyanyu, mwigira abanenesi, mwigira abantu barenze, mukajya mu bintu bihanitse ngo bababone ko muri abakire. Inzara yamara kugukubita ukaza gusabiriza. Aho kugira ngo nzasabirize, nzagenda n'igikarani ngikore ngewe. N'uzaba ufite umufuka nzawikorera kugira ngo mbeho. Urumva, mugabanye kwishyira hejuru ibiciro. Ngaho gashu, mubimanure. reka twibere inshuti, sibyo? Ntabwo naba inshuti yawe, ariko nta n'umwanzi nubwo. Oya, Ngubwo nyine nzambitambuka gutyo nigire. Erega abana bariganye. None se urumva tudakeneye kuzahura ahantu mu nama y'ababyeyi? Ohoho, inama se njye nzi joininga? Waba uri gutukana gutyo ukajya kubona umwanya wo kujya mu nama? Ntabwo njye mbibonera aho ngaho bigenda. Uzajya ujyayo wowe. Ubwo ngubwo niduhura tuzahure, nitutanahura nta birenze chérie. Ntabwo ari Imana, ntabwo ari Imana. Urambabariye se? Urambabariye basi? Ariko se ko twabyibona, njye nakubwiye uzibabarire, ujye ureka kumvuga. Oya, Njyewe n'ubu nari Gashumba, naranakwihoreye. Gashumba, ngucire bugufi. Ariko se njyewe Kandi wigeze ngucire wumva? bugufi ngo Uwiteka ashyirwe hejuru. Ari hejuru n'ubundi. Rega uriya mugabo ahora hejuru, ahubwo njyewe sinzi n'ukuntu mutinyuka mukamuzana mu kanwa kanyu. Oya, mbabarira. Na bariya mufitanye ibibazo, Oya, njye nta mbabarira. kibazo dufitanye. Mbabarira Gashumba. Byarangiye. Mbabarira, mbabarira. Byarangiye. Uretse gato, Urakoze. umugabo- Imana iguhe umugisha. Uwo mugabo Imana iguhe ni uwuhe? umugisha. Congress, uratsinzwe, ni byiza. Umugabo ni gusezerana. Gashumba. Urongeye. Njye ntabwo ndi umugabo, ntimukajye mumparika ibyo bintu by'inuze by'uburyarya bwanyu, ngo ubwo ngo uzi kuvuga cyane. Njye hano mba ndi kwirwanaho ko nta wundi muntu wandwanaho. Ntabwo mwebwe mwanyaho ngo bikunde, ariko nanone mukaba muvuga ngo nanjye ntabwo mba ndi proud rega yo kuza hano ngo nyocyorane nawe. Nk'ubu ngubu aya masaha yose nakabaye nigiriye gutega, niba nanatega ubu ngubu kiba kimaze kubyara nk'amadolari 100. None dore kumbwejaguza hano. Uri kunyumva neza? Mujye mureka tubane neza, tubane amahoro. Kandi hari umuntu ugira discipline hano mbamo, uri kumva? Iki ni kibyara amadolari 100, Gashumba. Urambwira nkumva, eh? None se ko bavuga ngo ndatega do, bose birirwa banyita indaya hano, kandi njye nirirwa hariya ku mashini. Niyo mpamvu ntagira n'akabuno. Banyise Tumenyetso hano, ngo ngewe ngo nitwa Tumenyetso. Kubera iki? Nta kabuno nari mfite. Uri kubyumva neza? Niyo mpamvu kwirirwa ku mashini, ntabwo wakwirirwa ku mashini ngo ugire ikibuno, ntabwo bibaho. Abatayeri benshi nta kibuno bagira, muzagende mubabaze. Urumva rero, niba ndiyo koko mundeke, mujye mundeka nk'aya masaha yose. Ariko bitumye mbona ya ntuze ya Kigali Universal. Biriya bintu ntabwo nari nzi uko bikora. Ahasigaye mumbwire ukuntu bari biriya bintu babibikuza, niyongerere utumashini mo hariya muri atelier, ubundi ndere umwana kure, azareke kubwerabwera nk'uko nabwerabwereye. Ibyo ngibyo birahagije. Okay, so Congress, ugasabye imbabazi, intambara yanyu namwe irarangiye, muraruhutse, birangiriye ahangaha, ntabwo bizarenga ahantu. Okay, Congress.